mu matora ya bibiri na makumyabiri na gatatu perezida wa repubulika demokarasi ya kongo bwana felix secedit ciyirombo mu makuru aka kanya amaze kutugeraho amakuru kibanza reka bari kumbyita muri rurimi rw'ikirundi amakuru twebwe twenye tubashije kumenya aravuga ko perezida wa repubulika ya demokarasi ya kongo bwana felix secedit yamaze gutsinda amatora muri no kuvuga iki murabona hari abanyekongo bai muri leta z'umwe za america hari abanyekongo bari buruseli mu bubirigi hari kongo bari donc Belgique birumvikana hari abanyekongo bari muri south africa afurike diside hari banyekongo bari muri Canada hari abanyekongo bari hirya no hino ku migabane itandukanye y'isi ubwo kakanya tuvugana rero abo banyekongo baradesize ibyo bita ngo kongo disidesi abo banyekongo baradesize bafashe umwanzuro amakuru aratugeraho aravuga yuko nyakubahwa perezida cisekedi wari mu matora y'umukuru w'igihugu ya repubulika ya demokarasi ya kongo mu mwaka wa na makumyabiri na gatatu mu kwezi kwa cumi n'abiri yarahanganye birumvikana n'abakandida bakomeye ndetse bakomeye cyane barimo umuhize katumbi wahoze ayobora intara ya Katanga intara yateye imbere ikazamuka ikagera ku rwego rutangaje rero uyu mugabo umuhize katumbi usibye kuba yari ahagize iterambere rikomeye ni umukire kandi mu by'ukuri afite n'ikipe y'amaguru ikipe y'amaguru twa tupu amazembe ikipe izwi cyane kandi igikunda gutsinda uyu mugabo rero mwize katumbi arazwi cyane nubwo yagiye ahura n'ibizazane bitoroshye byo kuba yaragiye abuzwa kuza kwiyamamaza muri repubulika y'adopulikasiyo ya kongo mu myaka yashize bibiri na cumi n'umunani byaranze kwaza ubwo habaga amatora hagatorwa uyu nguyu felix seceduloc secedu amakuru atugezeho ura aka kanya aravuga ko muri afurike diside muri berijike muri canada leta zunze ubumwe za amerika france rero ni ukuvuga mu Bufaransa muri south africa africa y'epfo muri leta zunze ubumwe za amerika ndetse no muri canada amakuru avuga ko perezida feliix secedi muri ibyo bice yamaze kuza imbere kuza imbere n'aba donk yamaze kuza imbere y'abandi bose bari guhiganwa mu ihiganwa ryo kuyobora repubulika demokarasi ya kongo amakuru ari tugezeho aravuga yuko donk ni amakuru yatangajwe na seni muri make bahereye hanze seni rero ni niya komisiyo yigenga y'amatora komisiyo nasiyonari komisiyo elekitorari nasiyonari endi pandante iri muri repubulika demokarasi ya kongo ikaba imaze rero gutangaza ibyaya manota ikavuga yuko felix secedi ariwo umaze kuba ni we umaze kuba yatorerwa kuyobora repubulika demokarasi ya ariko muri diaspora rero birumvikana haracyategereje amajwi n'ay'imbere mu gihugu kugira ngo hamenyekane uwatsinze rero mu by'ukuri ukurikije rero buriya iyo habaye amatora nk'aya iyo habaye amatora nk'aya ubundi ukurikije ukuntu bigenda mu matora niba uyu muntu atowe muri diyasipora urumva buriya abantu baba baragiye hanze bari benshi cyane mu buryo utamenya baba ari benshi cyane rero nimba umuntu atowe muri diyasipora akagira amajwi angana kuki yamenya ntari babwiye ubu tuvugana uzi yuko perezida giseke di ubungubu afite amajwi mirongo inani n'umunani ku ijana ni ukuvuga ngo giseke ari imbere n'amajwi mirongo nani n'umunani ku ijana eh, muri repubulika demokarasi ya congo ku buryo ari imbere y'abandi bose rero komisiyo ntacyo elegitora ntacyo n'indepandante iritegura rero gushyira ahabona amanota yavuye mu mato amajwi yavuye mu gutora kw'abaturage ba repubulika ya demokarasi ya kongo nubwo bigaragara yuko ari amatora yabayemo imvururu nyinshi nubwo bigaragara ko ari amatora yabayemo ibihe bitoroshye ariko uyu kisekedi biragaragara yuko muri diaspora no kuvuga mu banyekongo baba hanze ya repubulika demokarasi ya kongo ubu bamaze guhitamo gutora bakaba bamaze ubona ko ku majwi menshi bayahaye uyu wahora ari umuyobozi wa repubulika ya demokarasi ya kongo bwana felix sekedi rero amaze yagiye kuri ku butegetsi muri bibiri na cumi n'umunani akaba birumvikana yari amazeho imyaka igeze kuri ine imyaka itanu akaba ariyo yari amaze ku butegetsi rero uyu nguyu yiyamamaje Ashaka manda ya kabiri rero byanze bikunze ukurikije ibiri kuva mu biharuro cyangwa mu mibare iri kuva muri diaspora biragaragara yuko felix secedi ashobora kuba ari we ubona intsinzi rero birumvikana hategerejwe kubarwa amajwi amajwi azava imbere mu gihugu kandi noneho amakuru atugezeho aka kanya ni amakuru twamenye ni uko hamaze kumenyekana igihe amatora yo muri repubulika ya demokarasi ya kongo agomba gutangira kuwutangarizwa komisiyo y'igenga ishinzwe amatora muri repubulika ya demokarasi ya kongo yatangaje ko ibyavuye mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye ku itariki makumyabiri na makumyabiri n'imwe ukubozi wa bibiri na makumyabiri na gatatu bitangira gutangazwa ku wa gatanu tariki makumyabiri na kabiri ukubozi wa bibiri na makumyabiri na gatatu niyo mpamvu rero umwatangiye kubona yuko byahereye muri diaspora Visi perezida wa kabiri wa seny didi ndimana laringa mu kiganza yagiranye n'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru rtnc ni ukuvuga Radio Television nasiyonari di congo yatangaje ko ibyavuye muri aya matora bitangira bitangirarizwa kuri site nkuru ya ba iherereye muri atene do la gombe mu mujyi wa Kinshasa ro barimo marten fayulu denis mukwege mu katumbi theodori ngoyi nkema rilo floriberi anzuruni banya politike n'imiryango itandukanye ikora muri repubulika ya demokarasi ya congo irimo inama y'epesikopi gatorika kenko batangashika ya matora yagaragayemo inenge nyinshi agaragaza ko batizeye ibizayavamo mu bibazo bagaragaje byabaye harimo kuba hari site z'itora zafunguwe zikerewe izindi zigafungurwa zitafunguwe zi bigatuma amatora akomeza tarikiye makumyabiri n'imwe ukuboza kandi bitari biri muri gahunda ibikorwa by'urugomo birimo kumenagura imashini kuzitwika kuzit byabereye kuri site zirimo yo muri butembo na buniya no kwibura no ku rutonde rw'abatowe ibyo bagomba gutora rwa bamwe nabyo ni ibibazo byagiye biza manara yasabwira abakandida bose kujya kuri site ya borsolo kugira ngo birebe uburyo amajwi atangazwa kugira ngo bizere akazi komisiyo y'amatora iba yakoze ati ko abakandida ku mwanya wa perezida baza hano kuri centre borsolo kubera ko kenko ubera ko seni yabateguriye uburyo bwo kuyitabira Yakomeje agira ati byose birateguye baramenyeshwa kugira ngo baze dukorane uko amatora uko amatora hasi umutungo bwite wa seni niba ati ze ntibaze barebe uburyo tubikora kuko nibo basabye ko haba umucyo amajwi rero aturuka kuri site ziri hirya no hino mu gihugu aratangira kwerekanwa ku birahuri ni ukuvuga sikirini binini cyane biri muri site ya bosoro amanara yatanze icyizere ko abanyekongo n'abari ku isi yose baraba bareba uburyo igikorwa kirimo kugenda ikitaramenyekana ni umunsi seni izatangaza bidasubirwaho ibyavuye mu matora ari nabwo hamenyekana uwatsinze kuyobora repubulika demokarasi ya kongo ariko aka kanya tuvugana ndagira ngo nkubwire yuko umukuru wa repubulika ya demokarasi ya kongo bwana felix cisekedi yamaze gutsinda aya matora ariko ku rwego mpuzamahanga ku rwego rw'isi akaba muri diyasipora ni ukuvuga abaturage b'abanyekongo bari muri diyasipora ubu tuvugana bakaba bamaze guhitamo bwana felix cisekedi akaba ari we uzi imbere n'amajwi mirongo inani n'umunani ku ijana rero ahategerejwe kumenya n'abandi biraza kugenda gute ariko amakuru twabatwa twakabaye tudonka amakuru twabateguriye nayo ngayo mu kanya birumvikana ukumi notari iraza kugenda yicuma turaza kumenya nyirizina wabaye umukuru w'igihugu wa repubulika ya demokarasi ya kongo dore ko dore ko bitaratangazwa ku rwego rw'igihugu bahereye muri diyaspo bakaba bari bugende gake gake mugubane natwe turagaruka mu kanya tubabwira aho buriya bigeze